Abenshi mu batuye akarere ka Nyaruguru ni abahinzi. Abahinzi ahanini usanga bakora ubuhinzi bubabeshejeho gusa, ndetse banatera intambwe yo gusagurira amasoko, bakagira imbogamizi ikomeye yo guhunika umusaruro wabo ngo bawubyaze umusaruro uko bikwiriye. Icyari gikenewe ni ukwitabwaho bya hafi kandi bya gihanga ngo ubuhinzi buhaza bukora, ndetse bunabafashe gukirigita ifaranga maze binjire mu iterambere rirambye bo ubwabo babigizemo uruhare rutaziguye. Ngiyi impamvu nyamukuru NEPAD ku bufatanye na Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF ndetse n'Akarere ka Nyaruguru bahisemo kwegera abahinzi bakora ubuhinzi buciriritse, babafasha mu kubika umusaruro wabo neza ndetse no kubyaza umusaruro ubuso buto bifashisha uburyo bugezweho buzwi nka Greenhouse. Mu kugerageza uyu mushinga ngo harebwe gutanga umusaruro mu Rwanda, bizakorwa mu turere tubiri ayitwa Nyaruguru mu Majyepfo ndetse na Ngoma mu Burasirazuba. Uyu mushinga mu Karere ka Nyaruguru uzashyirwa mu bikorwa na ARUPA ndetse na Action Aid, ukorwe mu mirenge ibiri ariyo Umurenge wa Ruheru ndetse na Ngera. Biteganyijwe ko uyu mushinga uzamara amezi ane maze hakarebwa impinduka wagejeje ku baturage, bityo ukaba wagezwa mu turere twose tw'u Rwanda kwa 30. Ku bikorwa bigaragaza ubudasa isanzwe ikorera mu Karere ka Nyaruguru, Umuryango Action Aid niwo uzashyira mu bikorwa uyu mushinga mu Murenge wa Ruheru. Ese kuki hakenewe kubika umusaruro? Nuko byagaragaye yuko bahinga bagasarura ariko batahita babona isoko, umusaruro ukangirika bikabadindiza mu iterambere. Mu Karere ka Nyaruguru ni hamwe mu hagaragaza umusaruro mwinshi, ndetse kuwuboneka gutangirika bikaba ingora abahizi. Gusa ngo n'uyu munsi haracyagaragara ikibazo mu kubika umusaruro, by'umwihariko mu bihingwa byatoranyijwe birimo ingano, ibirayi, ibishyimbo, ibigori ndetse n'imboga. Ntabwo amasoko rwose ubona ahari ku buryo byagira iterambere mu buryo bw'umuryango. Usanga kubera ko biba byeze ari byinshi, igiciro kigwa kikajya hasi, ugasanga nta nyungu ukurikije ingufu umuntu aba yatanze abihinga, ntabwo abonye mbese inyungu ku cyo yari yiteze. Imbogamizi dufite ni uburyo bwo kubona isoko ry'umusaruro tubona, kimwe nanone no kuba twawubika igihe kirekire kirambye. Ku Ruheru hari ibinyomoro byinshi, niyo babivana ku Ruheru cyane imodoka zipakirira mu kagari ka Remera. Ku Ruheru hari n'amashaza. Amashaza agiye aboneka, agiye abona aho bayabika, hari igihe bayashora yarageze ku giciro cya 600-700. Uwo munsi yaba menshi ugasanga bagurishije 200-100. Icyo gihe umugore w'umuhinzi akaba arimo arasubira inyuma. Kwa kwizigama kwacu ugasanga n'imigabane yizigama ntabwo ari yo yateganyije kubera ko yahombye. Ese uyu mushinga uzakorera hehe? Uzagera se ku bagenerwa bikorwa bangahe? Tuzakorera mu murenge umwe mu gihe cy'amezi agera muri 4, hanyuma nyuma y'amezi 4 habeho gukora isuzuma umushinga. Gerageza ry'umushinga niba bigaragara yuko abo ryakoreweho 250 niba hari icyo hari cyahindutse mu buzima bwabo, mu buryo bwo kwihaza mu biribwa ndetse no mu buryo bwo kubona amafaranga aturutse mu byo bejeje, noneho umushinga ube wajya mu turere twose. Abahinzi rero icyo tubasaba ni uko cyane cyane by'umwihariko kuri Action Aid aho tugiye gukorera, ni uko koko umusaruro bafite bawukusanya ukajya hamwe bagahabwa ibikoresho biwubika. Imihindagurikire y'ibihe ni imwe mu mpamvu ituma haba hagomba kubaho uburyo buhamye bwo kubika umusaruro wabonetse kugira ngo uzifashishwe mu bindi bihe. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyaruguru buhamya ko ari amahirwe babonye mu gukorana na Action Aid mu kuvugurura ubuhinzi butunga ababukora, ndetse bagasagurira amasoko ariko bakagira uruhare mu kugena igiciro cy'umusaruro wabo kandi kibakwiriye. Kuba rero akarere kacu karatoranyijwe muri mu turere 30 kagatoranywa
ku mwanya wa mbere cyangwa se aka kabiri bitewe n'uko na ngoma byombi badufashe nk'uturere tugomba gukorerwamo nka pilote ntekereza ko tuzafatanya n'abafatanyabikorwa mu buhinzi kugira ngo kuba twaratoranyijwe gufasha kugira ngo umushinga uzemerwe kandi ukorerwe mu turere twose nayo mahirwe tudashobora kubuza igihugu biturutse ku karere kacu. Rero turabashishikariza kwakira aya mahirwe aje bagana tubabwira ko ari amahirwe abanziriza menshi. Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF ishimira cyane abafatanyabikorwa mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage barimo na Action Aid ndetse bakemeza ko bazakora ibishoboka byose ngo uyu mushinga utangijwe mu karere ka Nyaruguru ndetse no mu karere ka Ngoma ugere ku ntego zawo wiyemeje bityo ubashe gusesekazwa mu turere twose uko ari 30 tugize u Rwanda. Ikintu cya mbere dusaba abantu bose cyangwa se nakwita abafatanyabikorwa b'uyu mushinga ni ubufatanye ndetse n'ubwitange. Umuntu wese nagira indangagaciro y'ubwitange akumva ko ibintu ari ibye kandi bifite ingaruka nziza ku muryango nyarwanda ndetse no ku gihugu muri rusange azashyiramo imbaraga kuko twabonye ko turi mu igerageza. Iri gerageza nirigende neza rikagera ku ntego zaryo twabonye ko dufite amahirwe yo kuzabona amafaranga menshi noneho yo kuba twakwagura ibikorwa by'uyu mushinga. Turahamagara rero cyangwa se turasaba abantu bose bafatanyabikorwa muri uyu mushinga w'igerageza kugira ubwitange umuntu akabigira ibye twese tugafatanyiriza hamwe tuzi cyangwa dutekereza ko ibi dukora ari mu nyungu za buri munyarwanda wese ndetse n'igihugu muri rusange. Nta terambere ry'umuntu umwe, ubufatanye nibwo bugera kuri byose. Umuryango nyarwanda ugeze heza ariko imbaraga zirakenewe ngo haterwe indi ntambwe ikomeye mu iterambere rirambye. Genete wo Burezi Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.